Yes, ndagusuhuje nanone ngo hari ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ntiviri Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri wowe nanone tugiye kubana muri ayo makuru atari hivumbi tugakomezanya mpaka kugeza arangiye nibyiza cyane wowe ushobora kuba uri hanze y'u Rwanda ukabudukurikirana gatanu kuri gatanu ikaze ushobora kuba uri mu Burundi mu baturanye hano ikaze mwese aho mwaba muri hose no muri Congo namwe mushobora kuba muri yo mwumva n'ururimi rw'ikinyarwanda tubahaye ikaze Kampala mwese mwese aho muri ndetse Dar es Salaam Nairobi aho byo ni bihugu biri muri East Africa tutibagiwe na Sudani ashobora kuba hari abanyarwanda benshi baba hari ndetse badukurikirana gatanu kuri gatanu turabibona mu comment ndetse mukanatwandikira mwese mwese aho muri tubahaye ikaze reka twihute cyane turebe niba mwamaze gukora bya bindi gusharinga aya makuru ku nshuti zanyu noneho duhite twihuta cyane mbajyane mu makuru atari hivumbi nanone nikuriye mu nda y'isi noneho bagahita baye tugezaho kugira ngo duhite tuyageza ku badukurikirana ndabizi ko basangira ngendo muba muri benshi cyane kandi munategereje niyo mpamvu ngiye kwihuta reka dusimbuke tujye mu kibuga cy'imirwana aho nta handi ni muri Ukraine niho tugiye kubanziriza turebe ni nayahe makuru ari kuhavugwa noneho nyagezeho nyabagezeho hano vuba vuba kugira ngo tubashe twihute cyane igihugu ingabo za Ukraine nanone zongeye zikora mujisho igihugu cy'u Rusiya abagerageje gutya bongera bahereza ya za drone zabo bafite zitwa kamikaze drone noneho bongeye bohereje iyindi ku mupaka w'u Rusiya ndetse na Ukraine ahangaha bawohereje nanone na handi n'ubundi baherutse kwibasira hitwa Bryansky ahangaha barayohereje neza bari bayitumye ahantu ngira ngo byagaragaraga ko bariho bashakaga cyane gukora target aho bihabaye na mateka iyi drone kamikaze yari ifite nanone amabombe abiri yari yagendanye nabwirenze umupaka aho ngaho kuri checkpoint niho neza bari bayitumye ije ihageje yari imaze gukora akazi ngira ngo yatanzwe sinyare ko yageze aho yagombaga kugera kuri checkpoint ni ku mupaka uhuza neza ubwo ni ukuvuga handi hinjirira aba batanga amapasiporo n'ibindi byangombwa kugira ngo basohoke igihugu cyangwa binjire aho ngaha aho ntabwo iharenze ahubwo ikintu hageze irahageze imaze kuhageze irekura za bombe na yugayo ihitira turika ikuturikira kuri neza kuri ka aho abantu baba bari muri iyo nzu nta bintu byinshi cyane ibintu bibaye ni ibintu bitangaje cyane harimo abakozi 28 aho muri checkpoint abantu 10 bahise bahasiga ubuzima abapolisi batatu nabo bahita bahasiga ubuzima abandi bose bagizwe ikibazo kuko inyubako zirabagwiriye abari barimo aho ngaho ndetse n'abagenzi bamwe bashoboraga kuba bitoratoza bari abantu benshi nabo bagize barakomeretse abandi bahita bakwirwa imishwaro barirukanka bahunga kuri checkpoint ihuza Uburusiya ndetse na Ukraine ahangaha niho nyine nakubwiye n'ubushize ahangaha Bryansky nanone hari ubwo bageze bahatuma drone iraza nanone ariko iraharenga gato yinjira mu Burusiya ihita ihakubita amabombe tukira aho ngaho rero byihuse cyane hahise haza uyu nguyu ni umuyobozi wo muri icyo gice ari nawe meya wo muri ako gace yitwa Alexandre Bokamari uyu nguyu ahise aza nawe agira ibyo atangariza ikinyamakuru Global ni byanze bikunze hagiza icyo avuga kuri izi drone avuze ko ari inshuro ya gatatu ingabo z'abanya Ukraine ngo zikunda kwibasira cyane kuri uyu mupaka ndetse n'imbere yaho mu wundi mujyi bikurikiranye ati iyi ni inshuro ya gatatu bamaze kugenda bohereza aya drone kuko izi drone buruko yohe uko bazohereje nta nubwo zikunda kuboneka ahubwo bikangaza ageza aho ngaho zigahita ziharekurira amabombe ati ibingi bitwara bisabye twabisabye Moscow tubasaba yuko bashobora kudufasha bagashiraho ibintu bishobora kuba byagenzura neza ahangaha kugira ngo niba bohereje nk'izo drone cyangwa se n'ibindi bimizayiro bajye babasha kuba babimenya vuba baramire abantu batari baba guhura n'ikibazo nk'iki ngiki kugeza ubu ngubu abantu bose bakomeretse bahungishijwe mu bitaro bya Nokovikia aho ni uvuye ku mupaka aho hitwa Nokovikia n'uwundi mujyi begeranye abakomeretse ndetse benshi bari bari aho ngaho nibo bahise bashiramo ariko abandi 10 bapfuye n'abapolisi
batatu bahasanzwe bahakorera ku mupaka nabo bahise bahasiga ubuzima. Meya akomeje avuga ati nukuri sinzi impamvu Moscow bataha agaciro bino bintu kuko byanze bikunze ubushobozi burahari, bakabaye bagerageza kureba ukuntu bakamenya yuko iki gihugu cy'Uburusiya ndetse n'icya Ukraine biri mu ntambara, bakagerageza kureba ukuntu bahashira ibintu by'ubwirinzi. Ati ibintu by'ubwirinzi kuko turibasirwa cyane, ibaye inshuro ya gatatu batwoherereza amabombe, ubushize bayohereje tutazi n'icyayohereje, niba yari indege nibaza barabirasiye muri Ukraine ntabwo tubizi neza, ariko kandi twarabivuze kandi baraza baranadusura. Nta mpamvu ntabwo turamenya neza impamvu ki tubabwira ibintu noneho twabibabwiraho kugira ngo babyubahirize, ahubwo bakabica amazi. Kugeza ubu yabivuganaga ikinigo ubona kababaye, kandi ngo yari yaratanze yarabivuze igihe kinini asaba leta ya Moscow kugira ngo barebe ukuntu bashobora guhita bahashiraho ubwirinzi bukomeye. Kandi ikindi cya kabiri ngo uyu mupaka uhuza abantu benshi, hariho abantu benshi baturiye hafi n'umupaka w'Uburusiya b'abanya Ukraine bakunda kwambuka binjira mu Burusiya, ndetse n'abarusiya nabo bakinjira bagakunda kwambuka binjira hano muri Ukraine, ndetse ngo baba abantu bahaturiye nta n'ikibazo baba banafitanye, ndetse usanga ari abavandimwe. Rero yakomeje avuga ati uko byagenda kose ntabwo twumva ko tuzakomeza kuba muri ubu buzima, kandi Moscow babizi, bakabaye bagira ikintu bakora. Hano yari arimo kuganira na Global arimo arayisobanurira ibibazo biri kuri uyu mupaka, ndetse agera naho avuga ati ubuse reba nkano mazu yose arasenywe, aguweho bombe, kandi ubu nta n'igihe kinini kihashize, n'ukwezi ntikura n'ukwezi gushaka kuba ni nk'ukwezi kumwe guciyemo bamaze gukubita izindi bombe ahanga. Ntabwo rero babyitaho, none reba abantu barimo barajya mu bibazo bagapfusha abantu kandi ari ibintu twari twaravuze. Ikinyamakuru Global kimubajije ubushize ubwo baheruka kurasa ahantu barashe, aramubwira ati ni mu mujyi baraharashe hasenyuka amazu menshi akabakaba muri atandatu, ndetse nanone nayo yahitanyemo abandi bantu. Ati kandi ibingibi wabonaga ko bari babifashe nk'ibintu biri seriye, ubona ko byanze bikunze baza gushaka plan B yo kugira ngo barebe icyo bakorera kuri uyu mupaka, cyangwa se barebe uko bahashira ubwirinzi. Akomeje avuga ati ntabwo Uburusiya bubuze imbaraga zishobora kurinda kuri iyi mipaka duhuriyeho na Ukraine, ariko kandi biratangaje cyane kubona baterera hagati mu ryinyo, noneho ahubwo bakibagirwa yuko isaha n'isaha Ukraine ishobora kuba byayorohera cyane kuba yatuma drone cyangwa kanohereza amamizayire hano hafi aho abaturage bari. Kuva kuri uyu mupaka ujya muri uyu mujyi wundi barashe hari ibirometero bikabakaba 15 uvuye ku mupaka wa Ukraine winjira mu Burusiya, niho hari uwo mujyi wundi uherutse kwibasirwa nanone n'ibitero bya Ukraine, nabwo bari bahohereje indi drone iraza irahasekura ndetse irahabombarika. Ahubwo ari nabwo ministre w'ingabo z'Abarusiya yavuyeyo avuga yuko bagiye gukora ibishoboka byose bagashaka uko bashira ubwirinzi ahangaha muri bino bice mu gihugu cy'Uburusiya kujya hafi n'umupaka wa Ukraine, kugira ngo nibazajya babohereje ibibombe nk'ibyo hajye habaho ubutabazi vuba cyane cyangwa ntibinahagere. Yari yabyijeje aba baturage, ariko kandi ntabwo byakozwe. Rero urabona ko ariyo mpamvu ngira ngo ahari Ukraine ikomeza kuhibasira igakomeza ikakubita amabombe. Nakwibutsa ko abari bari hano bakoramo hano muri checkpoint baho ku ruhande rw'Uburusiya bwose barakomeretse 10 barapfuye, 3 b'abapolisi bitaba Imana, abandi bose babajyana mu bitaro bakomeretse. Uwiteka kugirire neza, ndaje mu yandi makuru ntuge kure.